irushanwa riri ku rwego rw'isi navuga ko usibye no magare no mu bikorwa bya siporo navuga ko ari nk'igikorwa cya kane cya gatanu kinini cyane mu mikino ijyanye na siporo yuvuze za Olympics ni irushanwa rinini cyane ku buryo iyo tuvuze ku ruhande rw'abakinnyi abakinnyi bacu n'ubundi bari basanzwe bitabira andi marushanwa yaberaga mu bindi bice by'isi ariko aho turi gushyira imbaraga kugira ngo tubategure neza bazabashe kuba twabona umudari cyangwa se manarangiza kuko ano marushanwa usanga rimwe na rimwe no muri rusange ushobora gutangira ufite kurusi gatangiye ufitemo 200 bose barushanwa ari ugasanga harangije nka 50 n'amarushanwa abagoye cyane ariko duhereye ku irangiye Glasgow dufite abatrete bacu bitabiriye ndetse neza abazurich bazongera bitabire Zurich ni 2024 ndetse natwe 2025 so ni irushanwa rero rigifite icyo rivuze cyane mu myiteguro y'abatrete bacu cyangwa se mu iterambere rya siporo y'amagare mu Rwanda ndetse n'ubukungu bwacu nk'igihugu.